Imana yongera kutwibutsa yuko ikiri ku ntebe yo gukora ibitangaza, yo gukora imirimo. Ni ibihe twongera tugahembukiramo. Nguhaye ikaze rero wowe ugiriwe ubuntu bwo kubona aka kanya. Reka dusenge, nitumara gusenga tuganire ku ijambo Imana yashyize ku mutima wanjye kuri uyu munsi. Uwiteka, Imana igira neza, Imana y'icyubahiro, Imana nyir'ububasha, ndagushimye kubw'uyu mwanya mwiza, ndagushimye kubw'imbabazi zawe, ndagushimye ko udushoboje, kandi ndagushimye ku bwa bene data nabo ugiye gushoboza gukurikira muri iyi minota, bakumva icyo uvugana nabo binyuze mu ijambo ryawe. Imbaraga zawe no gukora kwawe kubane nanjye kandi kubane n'abantiza amatwi. Ibyo ushaka n'ibyo ushima ari byo bikoreka, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo byose byakwiye. Amen. Imana ibaho umugisha, nongeye kubaha ikaze, mbifuriza kugira ibihe byiza. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku magambo nahaye umutwe uvuga ngo hagarara hejuru y'ibikugoye. Ibintu bikugoye uyu munsi ugerageze ubihagarare hejuru, ugire kwizera kuruta umuvumba ibyo urimo unyuramo bifite. Murabizi igihe icyo ari cyo cyose iyo turi mu bihe bitugoye, mu bihe bikomeye, Satani ikintu akunda gukoresha ni ubwoba. Ubwoba butuma dusa n'abihebye, ubwoba butuma dusa n'abatera icyizere Imana, ubwoba butuma twumva tumeze nk'abataye ibyiringiro. Ariko aka kanya ndashaka kukubwira ibintu bitatu byagufasha guhagarara hejuru y'ikintu cyagutera ubwoba. To rise above your issue. Ikintu cyari kiguteye ubwoba, hari gifitanye isano n'urushako, gifitanye isano n'urubyaro, gifitanye isano se n'abo mu muryango, ni imyigire yawe cyangwa iy'abana bawe, ni imibereho yawe hagati yawe n'abaturanyi, ni umurozi se waguteye ubwoba igihe kirekire, ni amadeni ubona agenda yisukiranya se, ni ukubaho ubuzima bumeze nk'ubwo gupfundikanya, ni ukubaho utemewe. Ibyo bizana akajagari, bikazana kumva umuntu afite ikintu kimeze nk'icyoba adafite ibyiringiro. Ariko uyu munsi Imana yantumye kukubwira ngo hagarara hejuru y'icyo kintu cyaguteraga ubwoba, hagarara hejuru y'icyo kintu cyajyaga gituma urara udasinziye. Ndaza kukubwira ibintu bitatu bishobora kugufasha nubwo cyaba kitavuyeho. Murabizi turasenga ibintu bimwe bikavaho ibindi ntibiveho, ndetse n'iyo bivuyeho buracya hakavuka ibindi. Ubuzima bw'umukristo nuko bumeze nk'ubw'umusirikare uri ku rugamba. Uyu munsi iyo byagenze neza ntabwo ahita azinga ibikoresho byose ngo atashye, ahubwo ararwana kugeza igihe urugamba rurangiriye. Ubuzima rero ni urugamba, dutsinda iby'uyu munsi, iby'ejo bikaza tukabitsinda. Ni iki kidushoboza kubihagararamo? Ni iki kidushoboza kubitsinda? Ni iki gituma abandi bantu muziranye badahorana panike nk'iyawe, kandi rimwe na rimwe mwaganira ugasanga bafite ibibazo by'uruhurirane birusha ubwinshi ibyo uri munyuramo wowe? Ni iki kibibashoboza? Ndaza kukubwira ibintu bitatu bishobora kugushoboza kuba muri ubwo buzima, kandi ukabubamo ufite Imana, ukabubamo ibigeragezo biza n'ibyo koko, ariko byaza bikagusiga uhagaze. Reka tubanze dusome amagambo ari muri Mariko mu gice cya 8. Mariko igice cya 8, turahera ku murongo wa 13. Ni amagambo Kristo ubwe yabwiraga abigishwa be. Yarababwiye ati ab'iki gihe bishakira ikimenyetso. Aho ni ku murongo wa 12. Ndababwira ukuri yuko ab'iki gihe nta kimenyetso bazahabwa. Hanyuma ku murongo wa 14 ngo abasigaho yongera kwikira mu bwato ajya hakurya. Vuga ngo yaravuye mu nyanja, avuye ku nkombe imwe abasanga aho bari, aganira nabo, arangije arongera asubira mu bwato ajya hakurya ku ruhande batariho. Ariko bari bibagiwe kujyana imitsima, ntayo bari bafite mu bwato keretse umwe. Bumva bari bakeneye ibyo kurya, ariko bagira gutya bahura n'agahuge, baribagirwa bagenda badapakinze imitsima bari bukenere. Arabahana arababwira ati
mumenye mwirinde umusemburo w'abafarisayo n'umusemburo wa Herode. Umusemburo w'abafarisayo, abafarisayo imikorere yabo bavugaga ibintu bitabarimo. Kristo yigeze kubabwira ati mwa abafarisayo mwe mumeze nk'ibituro bisize ingwa, imbere ari amagufa nuka ariko inyuma bishashagirana bisa neza. Muhagarara mu muryango w'ijuru ntimwinjire mukabuza n'abinjira kwinjira. Bari indyarya, bari abantu bavuga ibyo badashoboye. Arabwira ati rero mwirinde bene uwo musemburo wo kwirarira, wo gufata umuntu wakoze icyaha nk'aho mwamuhanishije cyangwa mwamuganije ubugwaneza, mukamubwira mumukanga cyane nk'aho mwebwe mutajya mucumura. Arababwira ati mwirinde uwo musemburo. Barabazanya bati ahari nuko tudafite umutsima. Urumva ikibazo aho kiri. Yababwiye kwirinda umusemburo, ariyo yari imikorere y'abafarisayo, aribwo bwari uburyarya bwabo. Bo bagiye kumva baravuga batari ku bundi ubwato bw'uyu musemburo buriya mu mutima. Nushaka kuvuga umukati, nushaka kuvuga capati, kuko ntago wabaga ari umutsima w'amasaka cyangwa umutsima w'uburo, ahubwo ushatse wabyita umukati cyangwa ukabyita capati. Bavuga bati ko wa mugani hajyamo umusemburo, ariko buriya nuko tudafite umutsima. Yesu ahabwira ibyo ababwiye, be biyumvira ikibazo kigendanye n'ikibazo bifitiye. Batari ku bundi ubu uyu mugabo ko ajya avuga ubutumwa agakesheranya amasaha akigirayo, ubu naza kongera gutinda turarya iki? Abantu turabagaburira iki? Batangira gutekereza ibibagoye. Ni kwa kundi umuntu aba arimo kwigisha yatanga urugero ugahita uvuga utubone inge avuze. Mbese akenshi ubwonko bw'umuntu buzenguruka ku kintu yumva kimuteye ubwoba kimugoye. Yesu arabimenya, yamenye ibyo yibwira n'ibyo babazanya. Arababaza ati gitumye mubazanya nuko mudafite imitima? Mbese ntimurajijuka ngo musobanukirwe? Mbega imitima yanyu iracyanangiwe? Kuko mufite amaso ntimurebe, mufite amatwi ntimwumve. Mbese ye ntimwibuka aho haca umurongo? Ntimwibuka? Ikintu cya mbere mwene data nshaka kukubwira cyagufasha guhagarara, kugenda hejuru y'ibigusumiye, y'ibikwasamiye, y'ibikurwanya, y'ibituma urara udasinziriye, y'ibituma warayirabuye warahoze kera uri inzobe ntukisiga amavuta ngo agufate. Reka data uhorana kamukushi, uraseka abantu nyine bakabona mbese ni igitwenge gisa naho ari cyo kwiteraho. Uragerageza ukerekana amenyo ariko mu mutima ntusetse. Reka nkubwire ikintu cya mbere gishobora kugufasha kubona yuko n'ibyo urimo kunyuramo bizarangira. Ibuka amajoro mwararanye n'Imana. Ibuka ingendo wagendanye n'Imana. Ibuka ahantu Imana yagiye ikurokora hatandukanye. Mu bankurikiye muri kano kanya, nta muntu Imana yaba yaratabaye habura umwe yenda ngo apfe, habura umwe ngo inzara imunogonore, habura umwe ngo abamuhiga bamufate, habura umwe ngo asere, habura umwe ngo bamwirukane ku kazi, habura umwe ngo urugo rusohokemo. Icyo uracyibutse. Wibutsa ahantu Imana yigeze kwitamurura. Aha Yesu Kristo yarabanenze bano bantu cyane. Arabanenga arababwira ati cya mbere ntimurajijuka, ubwo bivuze ngo murinjije, ntimurasobanukirwa. Imitima yanyu iracyanangiwe. Kubera iki? Kuko mufite amaso ntimurebe. Ibi kuba hari umukati umwe mwirengagije ibyo mperutse gukora mu minsi yashize, nkagaburira abantu 5,000 utabariyemo abagore n'abana. Mwirengagije. None ndababwira kwirinda umusemburo w'abafarisayo, aho kugira ngo mumenye icyo mbabwiye mugatekerereza mu mukati umwe mufite. Reka nanjye nkubaze mwene data, aka kanya wibagiwe Imana ikwishyurira amadeni? Wibagiwe Imana ikuburana bakubeshyeye, bagutanze? Aka kanya urabyibagiwe? Wibagiwe uburyo Imana igikoramo? Mbese ye ntiwibuka? Kananjye nkubaze nk'uko Kristo yababaje, ntiwibuka? Ubwo namanyuriraga abantu 5,000 ya mitsima 5 mwateranyije ubuvungukira bwuzura intonga zingahe? Atangiye kubabaza. Baramusubiza bati ni 10 nizo. Baramusubiza bati ni 7. Arababaza ati none ntimurasobanukira?
ikibazo Yesu afite ni kimwe. Ubwo yagukuraga mu nzu y'imbohe, ubwo yakurutaga bwa burozi, ubwo yagufashaga uri kuri bya bise bavuze ko iyo nda itari buvuke, ubwo yakizaga umwana bavuze yuko ashobora kuba ari no mu nda yapfuye, ubwo yakoraga ya mirimo itandukanye yakoze, ubwo yagukizaga umugongo, ubwo yagukizaga umwingo, igihe yagukizaga amaso, igihe igifu cyari kimeze nabi akakigukiza, none ubu uyu munsi ntakibishoboye. Arababaza ati none ntimurasobanukirwa. Nanjye ndakubaza mwene data, none nturasobanukirwa imikorere y'Imana? Kugeza n'ubu nturamenya ibyo Yesu ashoboye? Haleluya! Uko yahoze mu byumweru nka 2 cyangwa 3 biherereye inyuma, ndumva twarize ijambo rivuga ngo uko yahoze niko ari kandi niko azahora. Jesus is the same yesterday, today and tomorrow. Ntahinduka. Ntabwo ahinduka. Nongere nkubaze, ubwo baguteranyaga kandi icyo bari barimo kukuvuga ari ikintu cyari kukwirukanisha ku kazi, ari ikintu cyari kuguteranya na bosi wawe, ari ikintu cyari gutuma utibaba, reka bari ko mvuga, nkoresha iryo jambo. Uwiteka akitamurura umunsi umwe wajya kubona ukabona araruburanye, ukabona urugamba araruburanye, akaruburana yiturije. Urabyibutse? Yesu arababaza ati none ntimurasobanukirwa ko ndi wa wundi wakoze bya bindi? Haleluya! Ikintu cya mbere gishobora kugufasha kuhagarara, kugenda hejuru y'ibyo wahora gutega umugongo bikakugenda hejuru, ndakubujije uyu munsi, amagambo ntagatumye ugenda wunamye ngo abantu bakugireho ijambo. Ugenda uteze umugongo igihe icyo ari cyo cyose bakandagiraho. Oya. Bibiliya iravuga ngo yewe urengana, yewe urengana, ugatega umugongo abantu bakakugenda hejuru, ukaba uri umuntu umeze nk'utunzwe n'igikombe cy'ibidandabiranya. Ibidandabiranya ni ibintu bisindisha. Burya amagambo arasindisha, burya igihemu kirasindisha, burya urwango wanzwe n'umuntu wari warahebeye umutima wawe rurasindisha. Data ngo Imana ntabwo yavuye ku ntebe y'imbabazi, Imana ntabwo yavuye ku ntebe yo gukoreraho ibitangaza, Imana ntabwo irava ku ntebe yo gukirizaho abantu. Ibuka amajoro mwararanye n'Uwiteka. Ibyo biragufasha kongera kugira ibyiringiro, kwibuka ahantu Imana yagukuye, kwibuka ahantu Imana yakuvuganiye, kwibuka igihe Imana yigeze kukurengera. Muririmbyi yararimbye ngo data nubwo bimeze bityo uri Imana, ngo ndacyafite impamvu yo kugushimira. Haleluya! Ngo Mana nyiribihe, ibihe warabimpinduriye, amarira yanjye wayahinduye impundu. Yesu yarabibukije, Yesu yarabibukije, arabibutsa ati nimwibuke ngaburira abantu 5,000, hasagutse intonga zingahe bati 12. Nimwibuke nanone ubwo nagaburiraga abantu imitsima 7, hasagutse ubuvungukira intonga zingahe bati ni ibitebo 7. Ataha ni muca kengerero. Iyi ni imbaraga ya mbere, iyi ni impamvu ya mbere idutera imbaraga zo kugenda hejuru. That's the number one reason which pushes us to rise above our issues, kugenda hejuru y'ibyatugendaga hejuru. Kanongere nkwibutse, tujye mu isezerano rya kera muri Yesaya, turebe mu gice cyaho cya 46 umurongo wa 8, turasoma tugeze ku murongo wa 10. Ni amagambo Yesaya yabwiye ubwoko bw'Abisirayeli. Haranditse ngo nimwibuke ibyo,
mwerekane ubugabo bwanyu, mwongere mubyibwire mwabacumura mwe, mwibuke ibyabanje kubaho kera, kuko ari njye Mana, nta yindi duhwanye. Mpera mwitangiriro. Umva, Imana nayo ubwayo yifitiye icyizere, iravuga ngo I am God, ni njye Mana, nta yindi duhwanye. Mpera mu bihe bya kera nkavuga ibitarakorwa, nkavuga nti imigambi yanjye izakomera kandi ibyo nzashaka byose nzabikora. Haleluya. Imana yifitiye icyizere, niyo mpamvu igusanga mu bihe bigoye, hamwe nta n'uwagutumira mu birori, ikakubwira ngo mwana wanjye, uri umutware wa bene so, kandi wajya kureba ugasanga abo muvukana uworoheje ushobora no gupfundura udushumi tw'inkweto ze. Bagutumiye mu birori, bagushyira hirya iyo mu gikoni aho abandi bantu batareba, mu mirimo iri aho ngaho, ntabwo wicara imbere ngo nawe ugaragare. Ntawe ushaka kuvuga yuko muva indimwe, bitewe ahari yenda n'ubuzima urimo, bitewe ahari yenda nuko mudahuje standard of life, uburyo mubaho. Ariko Imana igatinyuka ikakubwira ngo ni wowe mutware muri bene so. Impamvu ibivuga ni iyihe? Yifitiye icyizere. Indi mpamvu ya kabiri ni iyihe? Ihera mu itangiriro ikavuga iherezo, ihera mu bihe bya kera ikavuga ibitarakorwa, ikavuga iti imigambi yanjye izakomera kandi ibyo nshaka byose nzabikora. Wowe uribona muri ibyo bihe urimo, ariko yirakubona mu bihe izagushyiramo. Niyo mpamvu ijya igutungura ikakubwira ngo kora ibi ni. Wajya kureba ugasanga ukavuga ngo ariko ubumana ngo koko nibyo byari bikenewe ra, ngo nibyo byari bikenewe. Imana ireba kure kurushaho wareba. Icyambere twabonye yuko kwibuka ibyo yakoze bituma tugenda hejuru y'ibyo turimo tunyuramo. Icya kabiri ngiye kukubwira, kwizera ibyo tubwira muri kano kanya, kwizera ibyo tubwira muri kino gihe. Ntabwo nari nabona Imana isanga umuntu ubabaye ngo imubwire ngo urapfuye urarangiye. Oya, bene ayo majwi aturuka kuri Satani y'urucantege. Ahubwo irakubwira ngo humura, ngufashe ukuboko, ndagushikamishije, nzagutabara, nzagukiza. Ikabikubwira waburaye, ikabikubwira wabonye preavi, ikabikubwira inzu iva utabasha gutinyuka kubwira nyirinzu ngo ngwino uhoma amabati kubera yuko umurima amezi menshi. Urubyaro rwawe nzaruha umugisha, ikabikubwira ejo abandi bazatangira amashuri wowe utari wabona n'amakayi na minerval utazi aho izaturuka. Nuko yifitiye icyizere, ibishaka rero ngo uyigirire icyizere mu bumana bwayo. Herutse kubona akabyenda gusetsa k'umuntu wabwiye undi amusanze mu buzima bugoye, amusanze mu buzima bugoye, noneho aramusaba, aramubwira ati wampaye ikiri burengera abana banjye. Undi arangije aramubwira ngo hoya, nta kintu naguha rwose, nta kintu nakumarira. Hanyuma uwari usabye abwira uwo yasabaga, nubwo yari amwimye kandi akanamubwira nabi, aramubwira ngo God bless you, ngo Imana iguhe umugisha. Undi aramureba ahera hasi ageze hejuru aramubwira ngo ubwo se uransabira umugisha ngo Imana impe umugisha, yahereye kuri wowe ikawuguha, yahereye kuri wowe ikawuguha. Wari wagera muri situation imeze gutyo? Birashoboka ko unyumva muri kano kanya ibyo bihe warabinyuzemo. Niba warabinyuzemo Imana ikabigukuramo, umenye ko n'ibyo urimo muri kano kanya izabigukuramo. Niba unyumva muri kano kanya ari byo uhagazemo, reka nkubwire ikintu kijye kidukomeza. Ni iki gikurikira: mpera mu itangiriro nkavuga iherezo, mpera no mu bihe bya kera. Haleluya. Nkavuga ibitarakorwa, nkavuga nti imigambi yanjye izakomera kandi ibyo nzashaka byose nzabikora. Ubwo Imana ikubwira ko ikugirira neza, biri mu bushake bwayo, biri mu mugambi wayo. Icyo ishatse iragikora, kandi yije kugikora nta muntu uyikoma mu nkokora. Byaje kurangira ba bantu babiri, umwe abwiye undi ngo God is not from your village. Umwe wasabaga yageze hararakara aramubwira ati ntunkangishe yuko ahari yaguhaye umugisha mbere yanjye. Ntabwo Imana ituruka mu kirorero kimwe nawe,
ntabwo imana ituruka mu mudugudu umwe nawe ngo yenda uzayinteranyeho ye kungirira neza. Uyu munsi nshishijwe bugufi ndimo ndagusaba, ariko imana nzahituruka, imana iri mu ijuru, niyo navuze ngo iguhe umugisha. Niba utawushaka ureke. You have to know that God is not from your village. Reka nkubwire inshuti yanjye, niba abantu bakuneguriza izuru kuko umaze igihe kinini usenga, humura. Iyo usenga ntabwo ituye mu kirorero cyabo, iyo usenga ntabwo ituye mu mudugudu batuyemo. Oya, iyo usenga n'Imana yo mu ijuru, kandi yabasubije ntabwo ari mukuru y'iyo wizera ngo yenda wizera murumuna w'Imana yabo. Ni Imana imwe. Mu gihe cyawe nawe Imana izakugirira neza, ihera mu itangiriro ikagera mu iherezo, kandi ibyo yagambiriye byose ijya ibishyira mu bikorwa bikayikundira. Nta kintu kirusha amaboko. Komera ushikame, wigushwa n'iby'Imana ikubwira, ahubwo nibigukomeza. Reka nkubwire, nubona ibintu Imana ikubwira byatangiye kukugusha, byanatangiye kugutera kugira akajagari muri wowe. Umuntu umwe yigeze kuza kundeba ngo musengere, yashakaga kwimuka, akeneye inzu. Ahageze ndamubwira nti Imana irambwiye ngo iguhaye imodoka, kandi yongeyeho kumbwira ngo mu by'ukuri si cyo cyifuzo wari ufite. Ariko niba ikubwiye ngo iguhaye imodoka atari cyo cyifuzo wari ufite, ubwo ni uko icyifuzo ufite yarangije kugikemura. Arande yewe ngo iby'Imana byaranyereye, ngo Imana umuntu ajya imbere bamuhaye preyavi yabuze uburyo yimuka, ngo yarangize akamubwira ngo imuhaye imodoka, ngo irayimaze ngo nzajye nyiparika. Ariko ubu tuvugana uyu munsi imodoka arayifite, afite n'inzu ye ku giti cye. Imana ivuga ibintu ishoboye bene data, Imana ivuga ibintu ishoboye. Iyo usomye muri Yeremiya mu gice cya 29 umurongo wa 11 haravuga ngo nzi ibyo nibwira nzabagirira n'ibyiza gusa ntabwo ari bibi. Muri ibyo Imana izi yibwira igenda igafatamo bike ikaza ikabitubwira turi muri situwasiyo idasa nabyo. Ariko reka nongere nkubwire ngo Imana nikubwira ibintu bikagucanganyikisha, ikakubwira ibintu ukumva biguteye kujagarara kurusha, uzayijya imbere uyibwira uti Imana simpaka na kutavuze, ariko wavuze nk'Imana nge numva nk'umuntu. Nyemerera unzamurire standard, nyemerera unzamurire uburyo bw'imyumvire, kuko ikintu cya mbere Yesu adukorera iyo tumaze kumwakira, it's the renewing of our mindset. Ikintu cya mbere Imana idukorera, ikintu cya mbere Yesu adukorera ni ukuduhindurira imyumvire, tugatangira kumva ibintu ku rugero abyumvaho. Ubwe yarivugiye ngo intama zanjye zumva ijwi ryanjye. Haleluya, zumva ijwi ryanjye. Ikintu cya mbere rero Yesu adukorera ni ukumva ibintu, ni ukumva ijwi rye, ariko n'ibyo twumvishe tukabyumva ku rugero yabivuzeho. Imana nikubwira ikintu rero ukumva gitangiye kuguteza confusion, jya wibuka ko umugisha Uwiteka atanga nta muvumo yongeraho, kandi uwo mugisha uzana ubukire. Umwe mu migisha rero dufite turusha inka, turusha amapunda, turusha za twiga n'ibindi, nuko turemye mu ishusho y'Imana. Number 2, Imana iravuga tukumva. Icya gatatu turavuga nayo ikumva. Uwo ni umugisha uruta ibindi. Kuba rero utunze ubuhanuzi bwinshi, kuba ujya usoma amagambo yo muri Bibiliya, ayo masezerano n'aya ukayiyaturaho ariko ukabona ntibibaye, ntabwo bivuze yuko Imana idahari. Nuwumva bitangiye kuguteza akajagari, jya ujya imbere y'Imana uyibwira uti ibyo umbwira ndumva biri kunteza akajagari, kandi umugisha utanga nuko uzana ubukire, ugatanga umudendezo ntugire umuvumo wongeraho. Umwe mu migisha mfite uruta iyindi ni ukumva icyo uvuga, none ubwo nyumva kikanjagaraza, nuko ndi kucyumva kuri nivo yo hasi. Ni bande bibuka turi mu mwaka wa mbere wa primaire batubwira yuko rimwe gukuramo kabiri bidashoboka? None se ubu ntibishoboka? Mwe munkurikiye muri kano kanya, n'ubu se muracyavuga ko bidashoboka? Ibyo rero wumva uyu munsi bikugoye suko bidashoboka, ahubwo uri kuri nivo yo hasi y'imyumvire yo kumva icyo Imana ivuga. Jya ujya imbere y'Imana uyibwira uti I need to shift. Hallelujah. Oh Father, lift me up to the standard.
haleluya, nshyira ahantu, mpagarika ku munara ahantu nshobora kumva. Habakuki niwe wabivuze ngo nzahagarara ku munara aho ndindira, ngo kandi nzahagarara ndangagujwe kuko sinzi aho Uwiteka azaturuka, kugira ngo numve icyo azansubiza ku bw'icyo namuganyiye. Tugomba guhorana iyi nyota yo kumva aho Imana ivuga, kandi twanumva ivuze tugahorana inyota yo kumva ibyo Imana ivuga ku rugero yabivuzeho. Mu Baroma, Abaroma mu gice cyaho cya 10, mu gice cyaho cya 12, umurongo wa 2 haravuga ngo kandi ntimwishushanye n'ab'iki gihe, ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya, kugira ngo mumenye neza iby'Imana ishaka, ari byo byiza bishimwa kandi bitunganye rwose. Mu Kinyarwanda bakoresha ijambo imitima, ariko reka ngusobanurire icyo bishatse kuvuga. Ubundi umuntu agira umutima umwe. Iyo bavuze ngo kanaka, ngo numva mfite imitima ibiri, mu Kinyarwanda cyacu bivuze ngo ufite ibitekerezo byinshi. Kimwe kikubwira ngo yego, ikindi kikubwira ngo hoya, kimwe kikubwira ngo genda, ikindi kikubwira ngo bireke. Mbese wabuze epfo na ruguru, wabuze amajya n'amazi. Bene uyu muntu niwe mu Kinyarwanda bavuga ngo afite imitima myinshi cyangwa arajarashaza imitima. Ubwo biba byavuye muri uyu mutima wo mu gituza, ahubwo byagiye mu mutima wo mu bitekerezo. Aho ni muri filozofi ya Kinyarwanda. Abanyarwanda bemera yuko umuntu agira imitima ibiri byibuze. Umutima nama ukugira inama, umutima nyine uba mu gituza, ariko n'uwundi mutima navuga ngo uri mu bwonko. Niyo mpamvu mu Kinyarwanda iyo umuntu ibitekerezo byamubaye byinshi bavuga ngo yari afite imitima ibiri cyangwa yajarajazaga imitima. Hano rero Bibiliya iratubwiye ngo ntimwishushanye n'ab'iki gihe, ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya. Bibiliya y'Icyongereza iravuga ngo don't be conformed to this world, to the patterns of this world. Ngo ntitukagende nk'uko amahame y'ab'isi bagenda, kuko ku isi igihari kirahari, kidahari ntigihari, rimwe guteranyaho rimwe ni kabiri, n'ibyo. Kandi isi igendera ku bintu bifatika, ariko abizera bagendera ku bidafatika, ku byo babwiwe n'Imana, nubwo byaba bitari byapfumuza n'akantu k'agatwe kangana gutya. Turabyizera. Bibiliya iratubwira ngo ko tutagenda tuyoborwa n'ibyo tureba, ahubwo tuyoborwa n'ibyo twizeye. Bityo rero turatandukanye. Imitima rero hano ivugwa n'iyihe? Ngo don't be conformed to the patterns of this world, by the renewing of your mind. Muhinduye uburyo mutekereza. Haleluya. Kuba urimo kunyura mu bigoye, kuba wanyura mu bigoye, ntabwo ari uko Imana yakuretse, nta nubwo ari uko Imana iba yakwanze. Kandi nagira ngo nkubwire ko nawe ubona uyu munsi batuje, bafite page yawe yo kunyura mu bigoye, ishobora kuba yarabaye cyangwa ishobora kuba izaza. Uzakora ubushakashatsi urebe abantu bose bakize, abitwa ibihangange muri kino gihe bakomeye cyane, ba Bill Gates, ba Jeff Bezos, n'abandi batandukanye. Uzakora ubushakashatsi ku mibereho yabo, uzareba aho batangiriye. Nabo bagiye batangira bapfundikanya. Ntukifuze kuba generali utanyuze ku makosi yose umuntu anyuraho kugira ngo azabe generali. Ntukifuze kuba mu mugisha nk'uwo kanaka arimo, ariko udashaka kunyura aho yanyuze. I've never seen a prophecy which comes to be realized or to come true without a process. Ntabwo nari nabona ubuhanuzi buhanurwa ngo bugeraho busohora butanyuze mu kugerageza uwabuhanuriwe. It takes time kugira ngo umuntu ave ku rwego rumwe ajye ku rundi. Kubw'ibyo rero ndimo kandi nderekeza ku musozo. Ibuka aho wanyuranye n'Imana, ibyo biratuma ibyo uhura nabyo bitagutera ubwoba, kuko uravuga ngo the God of yesterday is the same today and he will be the same tomorrow. He never changed. Hallelujah. He never changed. Ntabwo ihinduka. Number 2, izirike, ikomezanye n'ibyo Imana yakubwiye, kandi niwumva bitinjira neza
yibwira uti nshyira ku rwego rw'imyumvire nk'iyawe, kuko ibyo umbwira ushoboye kubikora. Niba ntarimo mbyumva ni uko ari njye ufite imyumvire iri hasi. Gatatu, gerageza uperereze ubuhamya bw'abantu bageze kure, uzasanga nabo baravuye kure. Uzasanga nabo baravuye kure. Nta byiza bigerwaho bitaruhiwe. Ibyo bintu uko ari bitatu bizagufasha. Ikintu icyo ari cyo cyose wajya uhura nacyo uzajya uvuga ngo iki ntikinteye ubwoba, hari ibindi nanyuzemo bikiruta. Iki ntikinteye ubwoba, iby'Imana imbwira biravuguruza iyi situwasiyo ndimo. Ntabwo iyi situwasiyo ndimo ari ivuguruza iby'Imana yambwiye. Oya, sting on what God have told you. Omatana n'iby'Imana yavuganye nawe, bizagukomeza. Ganira n'abantu bageze kure, umenye ubuhamya banyuzemo. Numara umwaka utabonye umwana ushatse, ganira n'abantu babyaye babonye urubyaro bagize imyaka 5. Ganira, sinzi ikinyamakuru nahoze nsoma mbona uwabyaye haciye imyaka 24 ashatse. Hari abo nge nasengeye babyara bamaze 17. Bivuze ngo wowe iciri nawe urababaye nibyo, ariko iyo uganiriye nawe aragukomeza. Tuza rero, Imana ntirarangizanya nawe. Tuza, Imana ntirarekeraho gukora. Reka ngusengere. Hamwe no kwizera iri sengesho ritoya cyangwa rigufi ngiye kugusengera. Ibyakugeragezaga, ibyagucaga intege, ibyo wabonaga ari umusozi muremure, uratangira kubivuga ngo wiyiti ki wa musozi muremure we imbere yanjye, jewe ndi umugaragu w'Imana, hari iby'Imana yamvuzeho. Ntago wa musozi we, ntago wabigerageza ushobora kuvuguruza icyo Imana yavuganye nanjye. Reka nsengane nawe. Mwami Imana, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, senganye n'uyu mwana wawe, senganye n'uyu mugabo, senganye n'uyu mugore ufite icyo wavuganye nawe, senganye n'uyu musore n'iyi nkumi ufite icyo wavuganye nayo. Ndabasengeye kugira ngo bibuke indaro wararanye nabo, ingendo wagendanye nabo, indwara wabakijije, ingamba wagiye ubarwanira zigiye zitandukanye, ibibazo n'ibigeragezo wagiye ubakuramo, impfu wagiye ubarokora. Nibarangiza bamenye yuko nibi barimo kunyuramo ntaho wagiye urabishoboye. Nibibuka ibyo bavugaho, nibibuka ibyo basoma mu ijambo ryawe bakabona ari amasezerano yawe, bamenye yuko uhera mu itangiriro ukavuga mu iherezo, kandi uvuga ibyo ushoboye. Mwami w'abantu, bahuze n'abantu bafite kwizera, bahuze n'abantu babaye abakomeye ariko banyuze mu bikomeye, kugira ngo barusheho kubakomeza. Kandi ndasenze muri kano kanya ngo ibyari imirabi, ibyari ibigerageza, ibyari ibibazo byo babonaga nk'imisozi, babashe kubigenda hejuru. Akira ubushobozi bwo kubigenda hejuru mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Tangira ubibone nk'ibitariho, ubwo burwayi bubone nk'ubutariho, kuko Imana ishoboye kubukiza mu izina ry'ububasha ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Iryo deni ribone nk'iritariho, kuko icyo Imana ikuvugaho kiravuguruza situwasiyo urimo kuri uyu munsi. Nezerwa kuko Uwiteka aje gukora igitangaza mu buzima bwawe, kandi ucyakire nonaha, ucyakire nonaha. Kimwe cyari kikugoye kikoreze Yesu, kuko niwe wavuze ngo tumwikoreze imitwaro yacu yose kuko yita kuri twe. Urakoze. Icyubahiro n'ikibi cyawe Mwami w'abami, kuri Imana nzima, kuvuga bikaba, gutegeka bigakomera. Ndagushimye kubw'umuntu wese wumvishe iyi nyigisho kandi akaba yizeye. Bimubera uko yizeye, niteguye kubona ubuhamya, niteguye kubabona bashima mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen. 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 Niteguye rero kubabona mushima, niteguye kuzabumva mushima. Niba ari ubwa mbere unkurikiye, cyane cyane abankurikiye kuri Facebook live, ukaba ukeneye kudusangiza amashimwe, wakoresha nimero ngiye kukubwira, ni 0788615869. Ukeneye gutera inkunga kandi uyu murimo mwiza w'ivugabutumwa, wakoresha iyo nimero kwamvugisha. Inkunga yose waba ukeneye kudutera twayakira na yombi. Nagira ngo kandi nkwibutse yuko buri munsi wa gatatu dutambutse ikiganiro kuri radio Umucyo, tuvugira ku 102.8 ku isaha ya saa 7 ku isaha yo mu Rwanda. Abaraho itabasha kugera ku mirongo ya FM, niba ubasha kunkurikira hano n'ubundi byagushobokera, wazashyira muri telefone yawe cyangwa muri tablet yawe cyangwa mu mashini yawe application yitwa TuneIn, hanyuma ukajya aho bashakira ukandikamo radio Umucyo.
wazajya ukurikira ibiganiro Imana